N'amakuru ari breaking news ngira ngo nkuko uri kureba kuri iyo screen n'amakuru ababaje by the way. N'amakuru yatangiye kujya hanze mu masaha y'umugoroba y'ejo ku itariki ya 20 z'uku kwezi kwa 12 2025 kuri uwo mugabo uri kureba kuri iyo screen yawe yitwa Igiraneza Aime Guerick. Ngira ngo ni n'inkuru navuga ngo iri kubabaza abasportifu benshi hano ku isi, mu gihugu cy'u Rwanda, mu gihugu cy'u Burundi, muri East Africa, bitewe n'ibyabaye kuri Igiraneza Aime Guerick ubwo yakoreraga impanuka ikomeye cyane ejo mu kibuga ariho arakina agapfira mu kibuga. Ni umusore wapfiriye mu kibuga ariho arakina. Byagenze gute kuri Igiraneza Aime Guerick? Ni inkuru yabereye hano hirya mu gihugu cy'u Burundi ahitwa Kigandaro, ni ku kibuga cya Centre Technique Nationale. Niko gace, donc iki kibuga niko cyitwa, ni naho iri sanganya ryabereye cyangwa se iyi manuka iteye ubwoba yabereye. Uyu musore akinira ekipe yo mu cyiciro cya kabiri yitwa Gepier du Lac. Ni mu gihe ejo aya makipe yari yahuye uko ari abiri, ubwo ni ekipe uyu musore akinamo ndetse na ekipe yitwa Amasipiri Never Give Up. Ejo rero ubwo habaga umukino wahuzaga aya makipe yombi kuri kiriya kibuga nakugejejeho, ndetse umukino wanarangiye ari igitego 1-0. ubwo ni ekipe y'uyu musore yitwa Gepier du Lac yatsinze Amasipiri Never Give Up igitego 1-0. Uyu musore ejo yakoze impanuka. Abari kuri stade, abafana, abakinnyi bagenzi be bagiye kubona, babona uyu musore aryamye mu kibuga, babona ari guteraguza amaguru, barangije baratabara. Uyu musore bamwihutana ku bitaro, ariko mu kumwihutana ku bitaro babonaga nyine ko amerewe nabi nyine cyane, kubera ko ukuntu yari yanaze, ukuntu mu by'ukuri yateraga amaguru nkaho ari kurwana n'umutima n'umwuka wiwe wa nyuma. Bamujyanye ku bitaro, ariko umukino urakomeza. Ukomeje nabwo iyi ekipe yatsinze igitego 1, ariko ku bitaro bamwakira, ariko umwuka wa nyuma ahita apfa. Igiraneza uyu musore w'umukinnyi wakinaga ahita apfa, apfira ku bitaro. Ariko bagiye kureba basanga mu kanwa kiwe, kubera ko akigwa mu kibuga, urumva abakinnyi hari ukuntu bavuga bati se bigenze gute, bakaba bamwongerera umwuka, bakamukorera ubutabazi bw'ibanze. Ngira ngo ibyo bintu muri siporo murabizi ko bizwi, barabikoze ubwo butabazi nyine bibyubusa. Uyu musore bagiye kureba basanze hari igiceri cyamuheze mu muhogo. Igiceri ni igiceri cya senkani, igiceri cya 50 cy'amafaranga y'amarundi, nicyo basanze mu muhogo. Kwa muganga iki giceri bagikuramo. Ubwo byumvikana neza ko nawe wavuga uti iki giceri cyaba gifite uruhare mu rupfu rw'uyu musore. Ariko se igiceri yaba yarakimize ryari? byaba byaragenze gute? Haba hari umuntu wakimushyizemo? Ngira ngo ni nabyo navuga ngo ibintu byo muri siporo ni kenshi avugwamo ibintu bijyanye n'amarozi. Kumva ngo ekipe ngo habamo amarozi, ukumva ekipe baravuga bati mu by'ukuri bafite umupfumu, iyo bagiye gukina bitabaza umupfumu kugira ngo batsinde. Ngira ngo ibyo bintu rwose murabizi muri siporo, ntabwo ari ibintu bitunguranye muri siporo ibintu by'ubupfumu. Uyu musore amakuru ari kujya hanze aravuga ko abakinnyi bagenzi be bamubwiye ngo kugira ngo batsinde agomba gukina n'igiceri.
ubwo byanashoboka ko izo mbaraga bakoresheje iyi ekipe yakoresheje ngo itsinde wenda ari uwo muntu nyine ubishinzwe wize imbaraga zabo nyine kugira ngo batsinde, wasanga ari wamubwiye ati umwe mu bakinnyi banyu agomba gukina afite igiceri. Reba umukino w'iminota 90, umukinnyi kwirukankana igiceri mu kanwa iminota 90, haba guhumagira ukamakinga sure ngo icyo giceri ntabwo kigenda, nikigenda bari bubatsinde, ugashyira munsi y'ururimi, ugashyira hehe, ugashyira mu itamu, ukagira hejuru y'ururimi, ariko ukamakinga sure ngo wagwa niba ugiye gucengana n'umuntu cyangwa se niba ari ukwirukanka, ukamakinga sure ngo icyo giceri kiri mu kanwa ntabwo kiri bugwe, wahumagira ukamakinga sure ngo ntabwo ari bukibone. Ibintu nk'ibyo ngibyo nuko nguko byaje kuza kwa byagenda. Uyu musore bamutegeka gutya, anaribyo abantu bahise buririraho bavuga ngo uko kwitura hasi buriya kubera kukigira mu kanwa cyaramucitse, gihita kigwayo, gihita kigwa mu muhogo, gihera mu muhogo. Murabizi iyo umukinnyi ari gukina no mu muhogo hashobora kuba hagize gute, humagaye, wenda hatari ububobere, igiceri kugenda kigahagama aho ngaho kandi kikamanuka. Nyine wumve birarenze tu, birarenze. Abantu benshi bari kubyibaza bakavuga bati koko ibintu bimeze gutya bibaho? Ngawumva nk'urupfu navuga ngo n'urwo buginga. Igira neza uyu mukinnyi w'umuhanga wo mu cyiciro cya kabiri, burya iyo ari icyiciro cya kabiri mu gihugu rwose ekipe iba yanazamuka ikajya mu cyiciro cya mbere. Bumva ko kuba yakinaga mu cyiciro cya kabiri yari umukinnyi ukomeye, ariko birangira iyi ekipe uyu mukinnyi igira neza bigenze gutyo, apfa urupfu rumeze gutya kubera igiceri. Just igiceri bamwoheje, bakoresheje imbaraga batugomba gukina n'igiceri. Bagenzi be n'izo mbaraga baba bakoresha, ugomba gukina n'igiceri mu kanwa, bikarangira bigenze gutya. Amakuru nayabonye ngira ngo ni za mpanuka zisanzwe, kubera ko hari impanuka zikunze kwica abakinnyi. None hanze abakinnyi barapfa. Nano mu gihugu cy'u Rwanda hari umukinnyi wapfuye ukijyanye ngo no kumira ururimi. Kumira ururimi, yaba ari gukina akamira ururimi rukamuniga, umwuka ukabura uko utambuka, umuntu agapfa. Ngira ngo murabyibuka ko hari inkuru nabagejejeho ku kibuga kimwe runaka cyane mu gihugu cy'u Rwanda, aho umukinnyi yamize ururimi, ariko hari ubutabazi bw'ibanze ababizi ngo bakora ngo ururimi bakarugarura. Wowe rero kurugarura byaranze, birangira umukinnyi apfuye. Bariho bakinira uwo mukinnyi ubanza yaranakaze pe hano mu gihugu cy'u Rwanda, yari yagiye kwikorera imyitozo bisanzwe, ahubwo banza yarikiniraga niba ari iyi ekipe, ariko ni imwe muri ekipe hano mu gihugu cy'u Rwanda zikomeye. Nge nagize ngo nibyo ngibyo. None igiceri, none umuntu mukuru nyine kuba ufite igiceri nyine mu kanwa, nawe byumve, wumve ngo abantu benshi uburyo igira neza Aime Gerick, umukinnyi wa hariya mu gihugu cy'u Burundi ukina mu cyiciro cya kabiri hariya muri shampiyona yari mu gihugu cy'u Burundi. Abantu benshi bari gukomeza kumugarukaho, ariko kandi ni n'akababaro gakomeye cyane muri siporo. Mu by'ukuri nabonye na federasiyo y'umupira w'amaguru hariya mu gihugu cy'u Burundi yamwunamiye, yababajwe cyane n'urupfu rwiwe, yahanganisha umuryango we ndetse n'abasportifu muri rusange. Nukuri yabihanganishije, nuko nguko bimeze. Imiryango nayo urumva nuko nguko nakabaro gakomeye cyane, gusa nta kundi nyine niko mwisi bimera. Hari impamvu nyine byagenze gutyo, gusa abantu nyine bareka ibi bintu bimeze gutya muri siporo. Burya iyo byajemo ibintu byo gukoresha imbaraga zimeze gutya, ngo hari ibintu ngo yatabye mu izamu, ngo hari ngo yazanye umuntu ngo ku buryo ngo agomba kubatsirika, ngo umukinnyi ngo ugomba ngo ibintu ngibyo, burya siporo iba yapfuye. Reka nsoreza, ndabakunda, nitwa Shadu. Reka yewe dukomeze tubane mu yandi makuru.